byose byatangiye Shema na Batamuriza bafatanya gufasha abashavuye. Urukundo rutangiye kugaboga ku nkombe z'imitima rutakihishira. Imiryango irabambita impumuro na umanzi ntidushyingirana kirazira. Byageze naho urugamba rwenda kubagamburuza. Ko Shema na Batamuriza baje kugaragaza ko urukundo rutimirwa. Iyi nkuru ntigucike. Ese batamuri? Ko mbona we mpirimye impapuro zirenze umubare ukenewe. Yaba badatombyaye we. Usko ntari nabibonye. Harya bihagarika bate muhora kire. Harya ubusese sina nabikweretse. Reka mbigukorere. We. Sugira ngo utekerezo. Ese nibindwaniramo bituma hari n'icyo nibuka muhora kire. Ariko koko tese muri imese no kureba abantu mu bitekerezo byinshi batamuri. Reka shaho nawe uri je wanyumva. Sukubeshya kira kibazo cy'umwana washize kandi kirampangayikishije bitavugwa. Ariko se nakubwiye ngo ugerageza kubyikuramo. Sha byarananiye pe. Byarananiye. Reka batamuze icyo mara nkubwira nuko kwiye kumenya ko ubuzima turimo atari paradiso. Ya ndabizi muhora cyane. Gusa hari ubwo ibibazo birenga umuntu kibaza niba hari icyo yagomeye Imana. Ibibazo reka byahozeho. Buriho kandi bizahoraho batamuri. Icyo kwiye kumenya nuko bigeraho bikarangira. Yizuki ni gitume ntimbere ushaka kunshengura umutima se muhora cyane. Ndakumva. Nuko nyirawe yazana ikibazo usanga aba bashaka kukihunza kugira ngo abari ufate ya mbere mu gukishakira umuti. Kandi ngo nyirawe yazana uvuga nishema. None se uragira mvuga ndutari we. Ariko batamuri. Ikiganiro twagiranye ubushize urakibuka. Kubijyanye n'iki? Ntabwo yuka ko nagusabye gusubiza agatima impembero ugasuzuma niba utarimo kugereka uruswa mugabo wawe. Ese ubwo uri mu maki muhora cyane. None se yashama atamenyana na Josiane ibibazo mfite biba bihari. Ireka batamuri za burya nta kiba kidafite impamvu. Cyakora ntugerageze gukinjizamo gusa. Ko ninjiye mu gacece kamwavugaga ibiki muhora cyane nawe batamuri. Reka da, twaba tukuvuga iki se shefu. None kuki ninjiye mu kwigirishwa amasoni se nkawe mwarimu ntaramiyeho. Ibyo nta byabaye ariko shefu. Eh? Nta byabaye rwose. Nagiye mugabanya iyo minwa yanyu. Cyo ngaho? Eh? Sibwo tugize abanyamagambo. Shefu rwose ntutubeshyereshwe tuganira iby'akazi ntidutaramira ku muyobozi wacu. Ubwo so umwanya twawubona, ntaho twakwibonera. Ese urupapuro ruriho amabwiriza mashya rwabagezeho? Amabwiriza mashya? Nta rwatugezeho. Ngo? Ni mabwiriza ki se shefu? Mwumve neza mubyiteho. Kuva uyu munsi hafashwe icyemezo ko nta mukozi uzongera gusurwa ku kazi. Kandi hafashwe icyemezo ko nta wemerewe kuvugira kuri telefoni iminota irenze ibiri ku munsi. Kirumvikanye? Ubwo se ibyemezo nk'ibyo mwaba mwabifashe mwabitekerejeho shefu? Ngo? Nje fati byemezo mubutse muhora cyane. Eh? Ubwo ugivuze wabisubiramo? Aha. Yego. Eh? Ewe munyanganiye twagiye mu nama iratinda ntimugire ngo nokubirengagiza. Oya turabize ko ibyo mutabikora bwana muyobozi. Ahubwo nitwe twedukwe gusaba gutwihanganira. Twaje gukureba ntarandevu twatse muyobozi. Nta kibazo n'ubusanzwe ariko uyu munsi waro kwakira ibibazo by'abaturage shema. Eh. Ese ko ndiye gusa nuhangayitse batamuri. Muyobozi nimbyo mba ntekereza bikantera kwibaza byinshi. Reka nimushaka mu mubwire n'ubone n'icyo cyatuzanye. Nga utangira umubwire ku kibazo gite batamuri. Wese wakimubwiye nkize kukurusha. Murorera nari kutuganira dutuje bavanda. Muyobozi rero icyo wumva dusiganira kukubwira. Ni cya kibazo wigeze kumva cyo umwana umugore witwa Josiane yaje agasiga mu rugo akigendera. Ibyiza ariko watangirira ikibazo mu mizi shema. Ndumva aribwo cyakumvikana kurusha. Azajijisha ryari se? Ntacyo njisha kuri iki kibazo rwose batamuri. Aho tumvikane neza. Mufashe ntihagira bongera kuvugira mu bandi bavandi. Reka tuganire neza. Shema wakomeza ukambwira. Mbese mu by'ukuri ikibazo dufite ni cy'uwo mwana. Twigira inama rero kuza kukibagezaho kugira ngo mutugire inama y'icyakorwa. Harya ngo Josiane ubundi yahereye kucyaza n'uwo mwana iwanyu ntamujyane kwa Samson. Subiza icyo kibazo Shema. Mu by'ukuri icyo kibazo bibaza n'undi wese yakibaza. Yemwe nanjye ndakibaza. Iki gihe rwose icyo yabikoreye sinkizi. Ese wavuze ko mwigeze kugirana ibibazo kera ko ari nayo ntandaro y'ibi byose. Byari ibibazo kisaho gushema. Ewe, Josiane wumva rwose twari tuziranye bisanzwe. Mu gihe maze gukundana na batamuriza uyu, ibibazo biba biravutse. Kunumva ari kera se ahubwo urwo rwango rwa rufitanye isano n'uyu mwana tuvuga. Mu by'ukuri navugaga ko bitagarukiyeho ahubwo yakomeje gushaka icyaniranya na madamu kugera rero ejo ubundi ahimbye ikinyoma kandi njye wamuteye inda.
cyakora bwana muyobozi byo shema kubwira nubwo ntakwemereje na kwijana ko ari ukuri ariko nanjye uko nzu uwo mukobwa ni kazarusenya ariko nge ndumva ibintu bigeze iby'amateka twabishyira ku ruhande tukiga ku kibazo cyuri ya mwana amateka ariko nayo yari ngombwa madam ntabwo ushobora gukemura ikibazo utabanje kugera mu mizi none rero cyo twagira ngo mudufashe muyobozi nuko rero ko mwadukemura ikibazo cyuri ya mwana kuko arateza ibibazo hagati yange na batamuriza uyu kuganje numva niba byari bishoboka umwana yakwitabwaho n'ubuyobozi igihe kibazo kitarafutuka kuki sa ubuyobozi butategeka Josiane agatwara umwana we akareka kumpekesha umusaraba ese ubundi mufite nimero za Josiane uwo ngongo muzima nimero za Josiane se sintanda zifite rwose ngize wenda uwo mu telefone hari cyo byatanga nk'umuyobozi Alo Alo ni Josiane niwe muvugana? Nge nitwa Donati. Ndi umuyobozi wa Mugereko. Nifuzaga kukubaza ikibazo cy'umwana wawe n'amaherezo yacyo. Umwana wanjye? Umwana wanjye se yabaye ikibazo te ko ari kwasa umubyara. Ese ubizimbogo zirya wenyine utatubeshye nyiranje? Ariko ntabwo arya wenyine rita. Twese ntituba duhari. Urakoze kumwisubiriza Josiane. Cyangwa ahubwo ritashakaga kugusabaho nyiranje. Umva hino. Ikibazo sengiye. Mwese niba mushaka mukanya mufateho rwose. Si ugusoromejo zikaba zongeye zasaza se mwagira ngo ndazihenda henda. Oya ni nziza cyane ziratoshye rwose. Ariko rita na Yuriyana. Ndakumva. Ubwo ngize amahirwe mukaza kumbagarira imboga. Hari n'ikibazo muza kumfasha gukemura. Cyo atubwira rwose ufite ikibazo cy'iseta icyaho cyo kugira intakore kanga kwita ubuyobozi wagize ngo se ndakiyerana si nkivuga ukabugira ngo ritanayirira n'abantu rero rese ariko yemwe ariko bene iyo mvugo yitwa ubushize bw'isoni Josiane ujye umenye uko usubiza abakuru njye kumbwiye niko ngusubiza sinzabizira koko none se ubuyobozi Josiane yanze kwita bafitanye ikibazo kinyiranje mbese murabona ni kuri cya kibazo muzi cy'umwana yahubukanye aho ngaho akamujyana Mugereko kwa Shema ese umuyobozi w'umushaka n'ubwo Mugereko ubwo ngo Shema yamaze gushoberwa siko numva umuvugira hagati yanjye nawe mugira icyo mupfana n'indeta ukuri se gushingira ku masano ukuri ushatse kuvuga ni ukubwa ariko se waretse gukurura intaku ukamureka akatubwira icyo yari ateruye kutubwira Josiane akitonze koko komeza nyiranje twibwirira narengiye kubabwira ko Shema yajyanye ikibazo mu buyobozi akeneye ko bwamuhuza na Josiane uyu nawe umwana ubuyobozi niko kumutumira rero ni muri urwo rwego bwamutumiye ariko yatereye agati mu ryinyo nguwo nese yagombaga kuba yaragiyeyo ryari nguwo nabasubiza icyari niba rejo bundi ariko saho ndi hano ndi mu rubanza ugiye maherera kuki se ubundi udashaka kujyaho Josiane kugira ntari ikibazo kirimo umwana wabyaye ubura bwawe kuki rwose ukihunza koko Nje Josiane na yewe wahazafatwa singiye kubabeshya. Ariko se ubundi Josiane. Ndakumva. Iyo ufashe umwanya ugatekereza wumva kuri izi na ry'ubyeyi koko. Mumbarize Rita. Rita, ntiwongere kunkora mu bwonko ntakubaha. Urambaye muko. Mvuga ibyo ndora. Ibiki sureba. Ibyo Rita yibajije ariko nundi wese yabyibaza. Nawe ni kubyumva Yuriya. Ubwo niba nta umubyeyi ndiki? Ndiki Yuriya? Subizaze. Ngo kuko mutunze. Tante we, nawe ntuza niho birebire. Nakoreka mbabise. Nubwo nisinzi cyo nari naje gukora iruhande rwanyu. Musenyeri. Ah,